Ibihe byiza mwese, nongeye kubasuhuza cyane. Iyi ni Ndizi Note nk'uko dusanzwe tubimenyereye. Naje nanone n'agasomo k'umunsi. Ntabwo twaherukaga kureba agasomo k'umunsi, ariko uyu munsi naje n'agasomo k'umunsi tugiye kureba. Uyu munsi tugiye kwiga kuri chord yitwa C major chord. Ni chord imenyerewe cyane ikoreshwa mu muziki, chord ikunda gukoreshwa n'abacuranzi, igakoreshwa n'abaririmbyi, ikaba yakoreshwa n'abantu bagiye batandukanye. Abantu bose bafite ahantu bahurira n'umuziki, iyi chord bakunda kuyikoresha. C major chord ni chord y'ingenzi cyane mu muziki, igizwe n'amanota agera muri atatu. Ni C note, na E note ndetse na G note. Ayo manota uko ari atatu, iyo uyacurangiye hamwe, haba kuri piano cyangwa se kuri gitari cyangwa se uri gukora chord uri kuririmba, bitanga, atanga cyangwa se atanga ijwi ryiza kandi risanzwe ridafite ibintu byinshi, risa nkaho riri happy, risa nkaho ryishimye kandi riri uplifting, rimeze neza. C major chord ni chord y'ingenzi mu muziki. Ukomeze kuyitoza inshuro nyinshi cyane umunsi ku wundi kugeza ubwo izumvikana neza. Mukomeze kugira ibihe byiza.